Murakaza neza ku muyoboro wacu wa YouTube ndi gutegura nkana kugezaho ndi Oliver Regra nkuko mubizi ikiganiro n'isi nabantu ntigihinduka. Uno munsi tugiye kuba twarebera hamwe izindi nama zagufasha kuba wasobanukirwa bimwe ugenda unyuramo mu buzima zikagufasha neza kumva aho ugomba kubona igihe ugomba kuba wahabera zikagusobanurira neza ibyo ugomba kumenya ndetse zikagukebura. Murakaza neza nonone ku nama z'uyu munsi. Ikosa rya mbere wakora mu buzima ni ugufata icyizere cyawe cyose ukagishyira mu muntu kubera ko abantu turahinduka niyo kamere yacu. Ntuzigere wizera umuntu nawe ubwawe ntuzigere wiyizera. Nutiyizera bizagufasha kugirira icyizere gice y'abantu. Bikurinde cyane guhemukirwa n'abantu. Gukora cyane ntabwo yabisobanuye ngo iteka ryose uzatsinda uzagera ku byo washatse kuba wageraho ngo ni ukukora cyane. Ntuzigire na rimwe wishuka gutyo. Ariko nanone ubunebwe butanga icyizere cyo gutsindwa. Mu gihe uri umunebwe uratsindwa. Nta yandi mahitamo aba ahari mu gihe uri umunebwe uba ugomba gutsindwa. Ariko mu gihe ukora cyane haba hari amahirwe menshi cyane yuko watsinda. Hari n'ayandi ariko yuko watsindwa ariko yo gutsindwa bari makeya cyane ugereranyije nayo gutsinda. Ntuzigire na rimwe wishima. Nimba uzi neza ko ibyishimo byawe kugira ngo ubibone ubishakira ku bandi ari umuntu runaka ugutuma wishima ugwa ibyo byishimo. Igihe yagiye ntiwishime ntabwo uzigera wishima kuko abantu turahinduka kandi abantu duhindura iyo tugomba kuba turi. Nshobora kuba ndi hano ejo nkaba ndi hariya. Bivuze ngo nimba ibyishimo byawe bishyize ku muntu ashobora kwimuka akajya ahandi. Bivuze ngo ibyishimo byawe azaba bijyanye ntuzigera wishima. Ugomba gutangira kwiga kwishima ku giti cyawe. Iteka ryose cyangwa se ikintu cyose kizagusaba ngo tuzaho gakeya wana n'ubundi byose bizashira. Icyo gihe nutangira kumva ibyo bintu gutyo umenye neza ko imyumvire mibi y'ubunebwe izagera igihe ikagukontrola. Tuzigire na rimwe wemera ko ubunebwe bubona aho bumenera. Ibyo ukwiye mu buzima bituma wishima bituma ubaho neza. Ibyo bintu ntabwo wagakwiye kuba ubinegosiyetinga n'umuntu cyangwa se ubiteraho impaka n'umuntu ngo nkwiye ibi ngibi kandi ari ibyawe. Icyo ugomba gukora ni ukubisingira nyine kubera ko ikiremwa muntu tubaye igihe gitoya. Ujye witondera ibintu uvuga ngo reka mbireke reka mbyihorere ntacyo bivuze. Kubera ko nimba umuntu agukoreye icyo kintu ukamwihorera uba urimo urigisha abandi bantu ko bazajya bagufata. Rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa ko ugomba guhana ikosa n'ubwo ryaba ritoya ariko ukarihana kubera ko abantu turamenyera cyane. Mu gihe ugiye kuba wafata umwanzuro nta na rimwe uzigera wufata ijana ku ijana ngo ubikore neza. Ariko nanone ubu ufite gufata umwanzuro uko byamera kose ni byiza cyane kuba wasubira inyuma ukajya gukosora ibyo utakoze neza mu mwanzuro wafashe kuruta cyane kwicara ntugire umwanzuro n'umwe ufata mu buzima bwawe. Uzige kuvuga oya kabone nubwo wabona ibyo bintu bitagushimishije. Ariko mu gihe ubona neza ko oya ariyo igomba kuba yavugwa uba ufite kuba wayivuga nta kindi kintu witayeho. Birashoboka cyane ko ushobora kuba utishima kubera ko ntabwo ujya wemera impinduka. Teka ryose wizirika ku byashize kandi ntabwo ibyashize byagira icyo bigufasha. Ibyo bintu wizirikaho cyangwa se uwo muntu wowe wiziritse igihe cyashize uwo muntu ntabwo akibaho. Uwo muntu yasigaranye n'igihe cyashize nyine. Hari umushyashya ushaka kuba yavukira muri wowe akagira ngo akwigisha ibintu bishyashya ariko uwo muntu mushyashya wamwimye amahirwe yo kuvuka ngo akwereke ibintu bishyashya koko nk'uko ubishaka. Uwo muntu umuha amahirwe iha amahirwe wiga ibintu bishyashya wige kubaho bushyashya ujyane n'ibigezweho urebe uburyo wishima. Nta mpamvu yo kwizirika ku byashize. Ibyashize biba byarashize. Mu buzima tubamo bwa buri munsi hagomba kuba haba umuntu umwe cyangwa se babiri cyangwa se barenze batazigira babona agaciro kawe. Ariko ikintu kibi buriya ni uko wowe ubwawe utabona agaciro ufite. Nimba wowe utazi agaciro kawe icyo kintu nicyo kibi kibabaje cyane. Ariko mu gihe uzi agaciro kawe niyo abandi bose batakabona ariko uzi neza ko ugafite ndetse ukazi. Ntabwo abandi baba bafite icyo bavuze mu buzima bwawe. Nta kintu na kimwe uzigira wigira mu buzima mu gihe uzaba uzi neza ko ibintu uvuga byose ari ukuri. Nta muntu n'umwe uvuga ibintu by'ukuri. Kiremwa muntu aho kiva kikagera hari igihe kibeshya hari igihe gifata imyanzuro idakwiye kuba yafatwa. Biba byiza rero iyo wemeye bakagukosora ndetse ukagirwa inama. Ikindi ugomba kumenya mu buzima nta muntu n'umwe ugufitiye ideni mu buzima. Nimba ukeneye ikintu uba ufite gukora cyane ngo icyo kintu kigereho. Nta muntu n'umwe ufite ideni cyangwa se ushinzwe kubaho neza kwawe. Hari ibintu mu buzima tutaba dushaka ko byaba ariko nanone
bikaba kubera ko bigomba kuba byabaho nyine kandi na yandi mahitamo tuba dufite uretse kubyakira ibintu tutazi ariko dufite kuba twakiga n'abantu tutabaho tudafite ariko nanone abo bantu tukabareka bakagenda kugira ngo tube hamahoro mu buzima bwawe umwanzi mubi ufite ni wa mwanzi wigize inshuti yawe ndetse ntiwamenya neza ko ari umwanzi ukabana nawe uzi ngo ni inshuti ariko mu byukuri hari ibindi arimo aragupangira utabizi wo niwe mwanzi wawe kuruta undi wese ahava akagera ibintu uzashira ejo ngo niho uzabikora ibyo bintu bizaba ari bya bintu witeguye kuba wasiga ugiye gupfa ku buryo wabisiga ntacyo byagutwara ku buryo unapfuye ibyo bintu bidakozwe ntacyo bivuze kubera ko ikintu cyose washyize kuzashyira ejo iki kintu n'agaciro kanini kiba gifite ikintu cyose gifite agaciro ubukintu cyose ubona ukunze ubufite kugikora none ibyejo bibara bijo uko ibintu bikomera mu buzima inako uburi hafi uba wegereye kugera ku cyerekezo wihaye nubona ibintu bikomeye ubona ibintu bitari kugenda nk'uko ubishaka ujye umenya neza ko wegereje uri hafi kugera ku ntego wihaye mu buzima kwiha impamvu ibintu bitakunze ntanarimwe zigera bikemura ikibazo cyawe fata inshingano utangire ukore nimba byanze nyine ushaka ubundi buryo ubigenzamo ufite kwakira ko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ushobora kuba wakora amakosa icyo ugomba kwemera ni uko ugomba kwiga kwigira kw'ayo makosa kugira ngo ubashe nyine kuba wakiteza imbere ariko mu gihe utemeye ko ugomba gukora amakosa ndetse byashoboka cyane ko wakora amakosa biragoye cyane ko uzigera ugira icyo ugeraho biragoye cyane ko mu buzima uzigira wumva uburyo wahemukiye umuntu uzabyumva mu gihe hari uwundi muntu uje nawe akaguhemukira nk'uko wahemukiye uwo muntu mu buryo bumwe nibwo uzahita umenya neza ibyo wakoze ko byababaje umuntu wabikoreye koko gukura cyangwa se kuvuga ko umuntu yakuze ni igihe uba ufite imbaraga zo kwangiza umuntu wagukoreye nabi ariko ugahumeka ukabyihorera ukamwihorera ukareka ubuzima bukita ku uwo muntu wagukoreye nabi kuko byange bikunde mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubuzima buraduhorera ku isi ya rurema ikigomba kumenya ni uko wowe ubwawe ari wo muntu wenyine wabasha kuba wakontorora nta wundi muntu washobora gukontorora habe n'umwana wawe wibyariye ntabwo bishoboka umuntu ushobora kuba wakontorora ni wowe ubwawe gusa mu gihe uri ku isi ugomba kwiga ndetse ukakira ko bishoboka cyane ko ushobora guhomba buri kimwe cyose ufite ariko nanone ugomba kugira confidence ukumva neza ko mu buryo bumwe cyangwa se ubundi icyo wahombye n'ubundi ushobora kuba wakigarukana ndetse byanakunda ukagikuba inshuro nyinshi iteka ryose mu buzima ujye wibuka ko mu gihe urimo uragerageza mu gihe ugerageje gukora ikintu icyo gihe uba uri mu nzira nziza yo kuba wakiteza imbere kuko byose bitangira ugerageza nyine ibintu byose ubona mu buzima bitangirira ndetse bikarangirira mu bwonko bwawe bivuze neza cyane ngo icyo wahaye imbaraga cyane kuruta ikindi icyo kintu nicyo kizakora nicyo uzashyira mu bwonko bwawe kuruta ikindi nyine ugomba kumenya neza ko ikintu wavuze ngo ugiye gukora cyangwa se ikintu watekereje biba bishoboka cyane ko wanagikora jya uba umunyabwenge ndetse umenye neza ko ubuzima butazigira na rimwe bukurindira kugira ngo umere neza bukomeze kuba bwagenda oya ubuzima buzagenda waba umeze neza waba umeze nabi ubuzima buzagenda iteka ryose nujya kuba wabeshya umuntu ujye umenye neza ko urimo urarema ibibazo ibyo bibazo bikazakugarukira ndetse ukazadiringa nabyo ejo hazaza icyiza gihari kora ikintu cya nyacyo uno munsi ugifite uburyo umuntu wiyizereramo ubwiwe ko ashoboye ibintu ntabwo aba akeneye cyane kujya kumvisha abandi yuko azi ibyo bintu kandi abizi neza yiyizereramo mu buzima bwawe ugomba kwiga gukumbura umuntu ariko udashaka ko agaruka mu buzima bwawe ukamukumbura nibyo ariko kuba yaragiye akaba aricyo kintu kizima ndetse utanamushaka ko agaruka mu buzima bwawe mu buzima tubaho bwa buri munsi uba ufite kwakira ndetse ukamenya neza ko hari abantu baba bagomba kuba baba mu mutima wawe ariko abo bantu ntibabe mu buzima bwawe kubera ko niko isi imeze kuba wafata ibyishimo byawe by'igihe kirekire ukabitangamo ibitambo igihe cy'ibyishimo bitoya ni formule ya nyayo yo kwicuza kuzabaho ejo hazaza ntuzigire na rimwe ugira ubwoba bwo gushyiraho imipaka mu gihe uri mu mubano n'umuntu runaka igihe uwo muntu yagiye bisobanuye neza cyane ko uwo muntu byaba byiza nyine kuba adahari
kubera ko iyo mipango uzatekereza ndetse iyo kubera ko iyo mipaka uzatekereza gushyiraho izaba ikwiye uzaba warabigenzuye neza. Uburyo bwiza buzakwemeza ko ugiye kuba wagenda ahantu ndetse uhagere neza nuko uzafata umwanzuro wo guhaguruka ndetse ukanga kuguma ahuri. Nimba udashaka kwitandukanya n'ibintu bigutesha umutwe, ibintu bigutesha umutwe bizagutandukanya nawe ndetse bigutandukanye n'inshingano, utandukanye n'icyerekezo wihaye ndetse ushaka kuba wageraho. Mu gihe ugiye gukora ikintu abandi bantu bakora, uzamenye neza ko inyungu n'umusaruro uzava mu icyo kintu muzawusangira, ntabwo ari wowe uzawubona wenyine. Ntuzigire na rimwe wibura wowe ubwawe kubera kubabarira cyane abantu ushaka kuba wagumana nabo udashaka kuba wahomba. Iteka ryose mu buzima bwawe ujye wita ku kintu kigufitiye umumaro, wite ku buzima ushaka kurema ejo hazaza kugira ngo urangazwe n'ubuzima ufite uno munsi, kandi ubwo buzima ubona neza ko butazigera buramba igihe kirekire. Iteka ryose mu buzima mu gihe uzi neza ko ufite ibintu abantu bakeneye, bisobanuye neza ko ntabwo ari wowe uzahomba abo bantu, ahubwo nimutandukana n'abo bantu, abo bantu ni bo bazaba baguhombye. Ugomba guharanira kugira ibintu abantu bakenera kugira ngo bazaguhombe we ntuzabahombe. Uburyo bwiza bwo kwiyangiza wowe ubwawe ukabaho ubuzima bubi kudakurikiza amasezerano wihaye wowe ubwawe. Igihe amasezerano wihaye utayakurikiza, icyo gihe uba urimo uriyangiza. Ntuzigere na rimwe uhemukira ejo hawe hazaza ukomeza kwizirika ejo hawe hashize. Ejo hawe hashize harashize. Gutsindwa iteka ryose ni iby'agahe gatoya mu gihe uhora ugerageza waranze kuva ku bintu bimwe byanga ibindi byemera. Igihe ibibazo byawe ubirenganyiriza abandi, icyo gihe uba urimo uraba imbaraga zirenze wowe ubwawe. Iteka ryose kwizera umuntu buhumyi birangira uwo muntu akugambaniye. Ujye wizera ariko ushyiremo ubwenge kubera ko ashobora kubona kumwizeye cyane agakoresha cya cyizere wamuhaye ajya kukugambanira ku bandi bantu b'abanzi bawe. Ibintu byose uzajya ukora mu buzima ujye ubikora giprofessionnel. Ntuzigere na rimwe utekereza ko uzagira igihe kizahoraho. Igihe kiragenda kandi ntabwo kigaruka. Buri munsi buri segonda igiba intambwe yawe itera ijya mbere. Ubwa mbere iyo ufashe umwanzuro wo gusaba imbabazi, icyo gihe tuvuga ko ufite umutima ukomeye. Nanone ubwa mbere iyo wafashe umwanzuro wo kubabarira, uvuga ko uri umuntu w'agatangaza ndetse ukomeye cyane. Sa igihe wafashe umwanzuro wo kwibagirwa, icyo gihe uba ugiye kuba watangira kubaho wishimye. Nta kintu na kimwe mu buzima kizigera gikemura ibibazo byawe, yaba intego, yaba ibyo wagezeho, yaba umubano cyangwa se umukundana. Nta muntu n'umwe uzigere ukemura ibibazo byawe, ni wowe ubwawe ugomba kubikemura. Mu gihe urimo uravuga, nta kintu gishyashya urimo uravuga, uba urimo urasubiramo ibyo wavuze. Ariko mu gihe wateze amatwi, uba urimo urumva ikintu kirimo kiravugwa. Ntuzigere na rimwe utereta umuntu bidashoboka ko mwaba inshuti. Ntuzigere ukora iryo kosa. Rimwe na rimwe gukira bisaba neza ko ugomba kwitegereza, ukamenya neza umumaro ugomba kugira mu gihe urimo urababara, ugafata uwo mwanzuro. Iteka ryose nimba uri umugabo ukicara ubona nta bibazo ufite, ugomba gukireya ibibazo bishyashya kubera ko ibibazo nibyo byerekeza ku ntsinzi. Mu gihe udafite ibibazo biragoye cyane kuzigera utsinda. Kwirengagiza ibintu bibi ubona mu bantu kubera ko ushaka kuba wabona ibyiza mu bantu, ibyo bintu bizagusaba igiciro kinini nyuma ibintu byose bimaze kuba byashira. Amahoro ntabwo bivuze ko uburi ahantu hatari urusaku. Amahoro bivuze ahantu hari ibibazo ndetse ari no gukora cyane. None bivuze ahantu hari ibintu kakaye, ariko ibyo bintu bikakaye ukabibamo ariko ufite umutima utuje ndetse uzi kubikontrola. Ujye wirinda abantu koresha umubabaro wabo aho ari urwitwazo kugira ngo abo bantu bagire icyo bagukuraho, kuko abo bantu nibo barangira bakubabaje. Ntuzigere ureka abantu benya byinshi bikwerekeyeho, kuko abantu benshi ntabwo bitaye kw'ibyo bintu. Hari n'abandi mu ibanga rikomeye cyane baba bashaka ko utsindwa ariko batabikwerurira, babishaka cyane. Ndetse teka ryose ujye wita ku mubiri wawe mbere yuko hari ikindi kintu witaho, kubera ko umubiri ucitse intege
bizarangira n'ibitekerezo byawe birimo biracika intege kubera umubiri wawe. Hari abantu ureka mu buzima bwawe ukabaho kuko abo bantu kuba wabaretse akaba ari byo bintu biha umugisha ubuzima bwawe. Mu gihe wabonye umuntu ukurenze ndetse ukora ibintu birenze ibyawe, uwo muntu uzakurane nawe ntuzigere ubangamirwa n'uwo muntu kubera ko akurenze, ahubwo uzishimire kumenyanye nawe ushaka uburyo wakorana nawe. Ntuzigere witega ko icyo watanze nawe uzacyakira. Ntabwo abantu bose bafite umutima nk'uwawe. Ujye utanga ariko utiteze ko uzasubizwa. Imana yonyine niyo igomba kukwishyura. Aho uri nonaha haravuga neza ubuzima wanyuzemo, bivuze ko n'ahazaza hazavugwa neza n'ubuzima urimo urabaho uno munsi. Baho neza, ukore byiza kugira ngo ejo hawe hazaza hazabe hameze neza, hazabe hafite amateka meza. Abantu benshi baravuga ngo ubuzima burakomeye. Yego, ubuzima burakomeye kubera ko tutishimira ibintu biza byoroshye nyine. Abantu dukunda ibintu biza bikomeye, ibyo nyine nabyo duha agaciro cyane kuruta ibindi. Kubaho wenyine cyangwa se kuba uri wenyine ntibyagakwiye gutuma ufata imyanzuro izagira ingaruka nini cyane ejo hazaza. Ntuzigire na rimwe uva ku bintu kubera ko utsinzwe inshuro imwe. Gutsindwa inshuro imwe ntabwo ari irangira, ahubwo ni kimwe mu bigize urugendo rw'iterambere. Kubera ko utarimo urabona ibigeragezo, ntabwo yabisobanuye ko ibyo bigeragezo bidahari. Rimwe na rimwe hari igihe ibigeragezo bigenda bikikusanyiriza hamwe bikakuzira icyarimwe. Biba byiza rero iteka ryose kwitegura ko ikintu cyo ari cyo cyose gishobora kuba cyaba umunota uwo ari wo wose. Iteka ryose mu gihe wizere ibintu ndetse ubishaka, ibitekerezo byawe bizashaka uburyo bushyashya bwo gukora ibyo bintu nyine kubera ko ubikunze. Icyo wamenya mu buzima ni uko ejo hawe haragukeneye, ariko ejo hawe hashize ntabwo hagukeneye habe na gatoya. Icyo wamenya mu buzima, ejo hazaza hawe haragukeneye, ariko ejo hawe hashize ntihagukeneye habe na gatoya rwose. Kuba wowe ubwawe bishobora kuba bigaragara nk'aho uri nyakamwe, ariko rimwe na rimwe hari igihe biba bikwiye kugira ngo bimere gutyo. Birashoboka cyane ko umuntu ashobora kuba yagushyira hasi kubera jaruzi agufitiye, ariko ntibizigere bigutungura cyangwa se ngo wumve ucitse intege. Uzongera ugerageze, ni ibintu bisanzwe ibyo ngibyo. Bitera ubwoba cyane mu gihe ibintu byahindutse, ariko nanone bigatera ubwoba cyane birenzeho mu gihe ibintu byanze guhinduka bigakomeza uko byari bimeze. Nubona neza mu nzira urimo uragenda ibintu bimeze neza biryoshye, umenye neza ko wegereje kurya ibintu birura. Iteka ryose mu buzima, mu gihe ibintu byawe wabikoze witonze ndetse witurije, biraguhe cyane ko umuntu azaza kukwataka, kuko ntazamenya neza aho ahera kwataka. Biba byiza cyane kwimenya ndetse ukamenya ibyawe kugira ngo wihe umutekano. Utazigera wibeshya ko akababaro n'uburibwe n'ibihe bibi bizagenda ngo birangire gutyo. Bizarangira mu gihe bizi neza ko byakwigishije ikintu. Niwiga ikintu ukabona ntuhori kugifata kandi uzi neza ko wiga ugafata cyane, ntuzigere ugira ngo nta bwenge ugira cyangwa se wacitse intege. Hari ibintu mu buzima bigusaba kubyiga inshuro ebyiri kugira ngo ubimenye neza. Iteka ryose mu gihe utazi kuvuga oya, yego yawe nta kibisobanuye. Ubuzima waba ufite uburyo bwinshi bwo kuba wakora, kabone nubwo byaba bigaragara ko bidashoboka ndetse bigoye, ariko ubuzima waba ufite uburyo bwinshi. Nta na rimwe ufite kuba wakemeza umuntu uwo ari we wese, nawe ubwawe ntabwo ufite kwiyemeza. As long as uzi neza ko urimo urakora ibintu byawe neza, ibyo biba bihagije, ibindi ushyira ku ruhande. Ibintu byiza biza bisanga umuntu wakoze cyane, wakoresheje imbaraga. Nta na rimwe ibintu byiza bizigira biza bisanga umuntu wicaye ntagire icyo akora ahubwo akarindira ntacyo yakoze. Ntuzigire na rimwe ushyira umubano wawe n'umukobwa imbere y'intego yawe, kubera ko wibuze ubwawe utari uwo mukobwa akeneye ko waba we uzamubura. Ariko ntuzigere ubura intego yawe kubera ko wabuze umukobwa, ashobora kugira intego yawe igakunda. Niyo mpamvu ugomba gushyira intego yawe imbere y'uwo mukobwa cyangwa se umuhungu. Ushobora kuba wakunda inshuro irenze imwe. Impamvu n'imwe yo kugira umutima uhagaze ngo n'uko mwakundanaga yagusize, kubera ko impamvu yagiye ubusanga yagiye kubw'ibyiza nyine tu, ntabwo
yakabaye agenda yaba hari ibintu bimeze neza bivuze ko aba yagiye kubera ko hari ibintu bitameze neza mureka agende nyine ubwo nibyo byiza bikwiye yari kugumaho mu buzima ubufite kuba wafata umwanzuro wa nyawo ku byo ukeneye mu buzima ndetse ukongera ugafata umwanzuro w'ibyo ugomba kuba wareka mu buzima kubera ko nudafata uwo mwanzuro ubuzima bwo buzawugufatira kandi nibugufatira ntabwo bizagushimisha impinduka ziba igihe twafashe umwanzuro guhindura ibyo twakoraga byose ya mwakoze kubana nanjye nge ugutegura ndetse nkana kugezaho ndi Oliver Regra ikiganiro bakita isi n'abantu tubonane mu biganiro bikurikira.